kuri utita iko ushora kubabaza umuntu cyangwa guteranya nawe kuvuge ko ari ukuri by the way unibuke ko n'ukuri kwawe niko bibona si hameka ariko byaba bimeze icyambiri kwa kingo nyamahanga peri yaguze hype nabonye muri media yiwabo kunako ndareba media yahanga kumbwira ngo ushobora kuzuka ihypinga kubera impamvu imwe cyabyi cyangwa eshatu cyangwa se ukabipinga kubera impamvu imwe byiri cyangwa eshatu zawe ndareba muri media yiwabo kuko nibase suppose ke ikipe iguze muhire Kevin wo mu Rwanda ekipe iguze Cremani igena wo mu Rwanda nyamakuru muri Maroc nagaraza kumbwira ngararandusha statistique cyangwa arandusha aramukurusha yate nasatsigana namukurusha kuko ngiye namurebaga icyumweru kimwe bibiri bitatu hafi ano makipe manini burya turi areba kenshi nk'uyu ramte mukano mwibukamo ngo kanavuga ngo assist ni imwe muri saison mbi agize mbi iwabo no kubura ikibazo cy'imvune ino saison ariko marigre ibyo ngibyo yatanze assist hafi 10 harimo 5 muri champion no mu bikombe by'iwabo wabonye intelligence y'umukinnyi uri talented ku munota wa 92 uri kuri metero ebyiri cyangwa eshatu uvuye kuri surface de reparation na mukinyi wakwatatse ça veut dire que ushatse wakwari ma frappe kuko urimo uranirukanka ku isaha uvuga uti isaha iminota yagiye ariko still aracyari karome aracyafite ubwenge bwo kuvuga ngo ahangaha amahirwe yanjye probability yo kubona igitego si menshi par rapport y'uyu ngwe mbonye ukoze muvuma nziza ariko niya nitereramo nukuvuga ngo gutera mwizamu ashobora gutera mwizamu yego birashoboka kandi nimwe no muri tarafite gutera imipira yakurikaba yavamo ibitego ubundi bamubonagamo amashoti nka Soleil Muntari zamani uko babonaga ibitangazamakuru bimwandikaho by'iwabo ariko still uribaza iyo sans froid yo ku munota wa 92 hasigaye iminota ibiri y'inyongera kuyo bakongereyeho kuko ni gukina munota 93 akabona déplacement yiyi muhungu si w'umunyamortani umwana ibaza iminota nk'iri ya controle yante mwizamu umupira arawufashe awutwaye iburyo arawukuruwaje umuzamu biramurenga so n'ayo niyo bataka bita binyereka ko rero nk'uyu mwana si muvumaze namubonye si umuntu yego wakinga ibintu byinshi si n'imikino myinshi ariko rero ndibuka igitego cya mbere atsinze cy'umutwe opportunity abonye direct pack araprojeje umutwe arakubise umuzamu biramucanze cyo gitega tsinze kuri uriya munota uwo wasiste uwo mupira n'abakinnyi shobora kuba ari match nk'ebyiri bari bahuriye mu kibuga gusa bagakora nk'iyo combinaison biravuga ngo uwakinaga ku mwanya arambuye yajeho nta mwanya afite mu kibuga mu kipe ya Pere sure ubundi se yari mufite bimwe mu biba wari uhari wageragezaga yari uyu munyasudani Shibubu wagiye muri Libya nta mwanya afite niyo yari kuba hari nta mwanya yari kuba afite imbere ya Rambuti Mbaroma Victor nago na mudegrada ijana ku ijana ngo mvuge ngo nawe nta mwanya ufite ariko wabonye yuko ku ntebe umuntu hari Francho makazi karahari imikino itanu ibitego bibiri iminota ingahe iminota ingahe yakinye uyu mwana ari mubaje bwa nyuma batakoranye imyitozo igihe kinini n'abagenzi b'ishyoronge. Itanu iruzuye she. Oya uwambere ntiyanagaragara. Uwambere ntiyanawukina. Ine ibitego bibiri. Uvuze ngo imikino ine ibi bitego. Wa kabiri yakinye iminota. Iminota. Tuvuge iminota. Ushobora gusanga uteranyije ari nk'imikino ibiri. Itarimo. De matches itari iminota 99. Sidiki. Ntazirimo. Biravuga ngo wowe Mbaoma. Victor Mbaoma. Chukwemeka. Ufite akazi. Uyu mwana si wabibonye ko haje undi mukinyi pe ntago ari umukinyi waje ngo mbamo avuga ati ake kwa kuri narwaraga mu nda kwa kuri numva ngimyitozo she yatugira ngo ntabona taiba ngo nagira gute kazipo ariko niki jani kivyo bintu byiza cyane ni byiza cyane ko twanabigarutse ku mwaka ushize ati nimba woma yagira ikibazo yari yari izokinisha uno munsi rero ico kibazo baragitoreye umuti igisubizo kuri si kandi nuko turamuri byose none se Desire si byibuze wowe waremeye naramwemeye no aracari muto uravye muvuma akora uravye volonté mu kibuga cyujya mwana urabona ko yaje gukina amasezerano y'imyaka 3 ni mutoya haracyari igihe aho ngaho urumva ko ni sawa cyane Ramptey we nago tumuvugaho kumuvugaho no gutumwanya
aka gahungu kitwa Dawuda yaje ari mushya asanga umukinnyi mpuzamahanga w'ikipe y'igihugu y'Ubugande wanitwaye neza mu mikino ya mbere asanga umukinnyi w'umunyarwanda mushya witwa Frodoire ni barwane babone mu musimbura we Ruanga Tadeyo injinia icyobaro cyose nakugomba uyu muhungu aho akandagiriyemo hariya volume de jeu atanga kuko ni muto yara nirukanga fi numubiru rabimwemere match ya mbere bayita titulaire yaciye abawo ndi match yes yatwaye yavuye iwabo abantu bavuga batari ko uwo mu Rwanda nasubinyo uyu nguyu Simba yaramushakaga yarashyizeho na ofri nanjye naje kubimenya ko ngo Simba yari yamugezeho pe Simba yarashyizeho na ofri uyu muhungu Dawuda cyane abantu ba Simba turi Dar es Salaam baravugaga ngo turongera tujye mu masezerano tukabaseka pe ngo nyere baze kugura menya mukandaje turagura muno yari yagezeyo bose byakura bagura n'umuco nibazi bagura ivuga yuko bivuga yuko ari nayo yabishobora nago deje yabishobora bagiye kuri umusore deje nago yabishobora uyu ni umukinyi na uribuka uvuga ni umukinyi muzima abakinyi bo ku mpande aperi ni byiza ko muri squad igiramo abakinyi b'abanyarwanda ariko bano banyana Nigeria uko mbabona bano banyana Nigeria bivuga ko Jiribeli na Muzungu mushobora kuba basimbura beza cyangwa birabasaba kazi ko ku rwego rwo hejuru ngo mukandagiremo mbere yabo ariko na Bakara cyahe oh ya aya ni shwa ya gatatu Bakare aho kugira ngo azavemo bavuga ngo ko yarishaga ifi nkoko ararisha inkoko ifi abaza muvugireho gutyo baka byaba byiza agiye muri equipe none ahangaya imwe muzi kuri iki kipe ya Peri akaba yakina Arimba akakwitonda ni rafiki yangu ni petit frère ko sinshaka kumushuka. Aho gira ngazamara umwaka adakina mu ikipe ya APR. Urumva she? Umukino wa gatatu demi-finale n'umukino wa Vira wa gatatu matsinda na finale nanubwo yagaragara muri 18. None ubwo urimo namubwira ngo arahari. Kandi abo bande ntibari bwaze. Urimo urambwira kandi abo batarahaje. Champion ni ndende ariko. Ndimo ndamushuka. Ndende ariko ni cyo yagatanga. Ndimo ndamushuka. Umukinyi ufite ambition. Ibikombe ari gureza. Ubundi nuko nk'ubu ngubu bigo ubundi nka Frodoire na Arsene bagakwiye gushaka amakipe. Nuko ariko bari ibwo bakiza. Champion ni ndende ariko season ni ndende. Shuka abantu ariko nanjye ndi apere mbona ntazo bakoresha. Oya ntago na hano na. Mbona ntazo bakoresha. Ikipe igomagira abakinyi 30 nibyo. Ariko ngiyewe I prefer ko nagiramo abakinyi batoya bavuye mu makipe matoya yo muri academy bagakurira aho ngaho. Kujya kumuzamu. Jiribe Baka ni umukinyi utari munsi y'imyaka 25. Ndatekereza. Ni umukinyi uri mu myaka she yo gukina. Aya cyane. Utari munsi y'imyaka 25. Niba rero nangaha she utubwira uti urakoze kuri icyo kintu kugipresiza quart de finale demi-finale guhera match ya gatatu match ya 3 mu matsinda demi-finale finale ni yanabonye 18 tribune ni yabonye 20 bayita 18 ariko ni 20 ni yabonye 20 message abari yani imikino baka yakinye baka imikino yakinye yayikinye chamanze stade nshya ya KMC ntabwo igaragara ntayazi arakoze shehe ubwo Cedric ashaka kumushuka aperi kubakinyi bacu babanyarwanda ariko ku mukinyi Arsene uciye mu ijambo gye nagize amatsiko yo kubaza abatoza tuganira bari impressionné n'ibigango byiza nange ni mu bakinyi banye impressionné mu minsi namubonye bari très impressionné na condition physique imungenge umukinyi ushora gufasha imungenge mfite ni competition na pressure amakipe manini sometimes bigora abatoza gukora za rotation anytime ariko we kuko ari mushya agomba kwicara gahangana na Frodoire nani mpamvu y'ubwo bagomba kwicara bagahangana umukinyi batekereza gukina mu mpande bari abo bagomba kwicara bo bagahangana ariko we nahe nawe wo kubyumva agakora n'ubwo kugira muri APR Arsene ushore gukora Marezo Manuel Marere wahushije penalty ariko Arsene minota twarabonye ko bayimuhaga yego twarabibonye ko bayimuhaga ikindi cyakabiri akantu ndanga muntu kazakora kuko bose ko banyabazakena bose abanyamahanga yego so we agomba kuba hari agahangana so hari championnat ariko ikindi drape hari competition hari za Heroes Cup n'indi mikino ikindi kuba kinywa wacu w'abanyarwanda wenda wanibaza nibangahe bazakina mu ikipe ya APR utarashika ngaho oye hari mu defense twa Swane uza muri equipe type ya saison muri Senegal nta gihamana kiba kirimo kwa mukinyi mwiza Nije niyo nashaka kugira. Uyu kapiteni wabirimo neza. Naho nanageze ngamushidikanyaho Claude arimo aranyereka ko muri no minsi wenda umubiri w'umukundiye imvune
nizibe zaba nyinshi Claude ni umukinyi wafasha Aperi nta nubwo byantunguye kumva ko ku makomantere mutubwira ko amakipe y'i Dar es Salaam yamutekerezagaho nk'abantu bazi uyu mu left back wa Simba Chabalala Hussein batazira Chabalala nk'umukinyi wa Simba ashobora kumubonamo Chabalala mutoya kuko Claude aracyarijene Claude kandi umubiri we wamukundiye reka turebe ino saison twakwifuza ko rwose Imana idufashije yaba hari agakina tukareba nanatunguye na leadership ye nka capitaine ubona ko ni wa musore ubona ko bubaha nka capitaine ko kurayibona message apasa wenda kuyoza bwa peri wenda umuntu yatanga inama yo kumushakira nabandi ba vice capitaine batandukanye buri ku kipe buri gigira ba vice gira n'abadoye ikayoborwa na ku capitaine ku komite kuba kubakinyi nabyo ni byiza ariko Claude nabwo nayinzi ko avuga nabwo nayinzi ko ashobora gupusa kuzamurijwe no mu kibuga kabibona Claude kongeraho Gilbert kongeraho Crema Nyarwanda ryari ni batatu muri 11 Gilbert mukinyi mwiza pe Gilbert uyu mu petit wiburyo wiburyo kongeraho Crema kongeraho Claude undi munyarwanda mbono ushobora kuzaba ari hafi yaba Gilbert barafinda abandi banyarwanda ntagira umuntu bashuka mukore cyane mushyiremo ewane individuere nyinshi kabisa ukuntu wa undi yembona Ramadan gusumba Gilbert yembona ahubwo par example nge yumbonye impression ibyo nabonye mu mikino 5 Gilbert barafinda no umuntu wata umwanya vuba kubera ko Gilbert barafinda akinye match 5 zose ari titirere zero assist zero b ariko agakriya ama occasion kimvuga zero assist no kuba assist nimwe yatanga yego shehe nka assist ari assist nibuka ya Claude ade dubra uyu muhungu abibabikina neza ni match ya kabiri ariko Gilbert ikintu mubonana kuri experience afite no muntu ufite trop de déchets techniques atakaze impira myinshi trop de déchets techniques donc kuba ushobora gukina kandi abatoza batajya bihangana nkaba kuba muri iyo ukina katri turuwa tujye tunafasha nabantu iyo uri ukina ku ruhande kuki bahera ho bavuga ngo tue en attaquant d'abord excentré kuri iki bavuga iyo jambo ataka excentré nuko na kuri ligne d'attaque na buri rutayizamu soit ushobora gutsinda igitego soit cyo nokora assist katri turuwa ukina kuri ligne d'attaque kuko batatu bimbe iyo rero mbwira mwabaraga iminota yo ramwana mamadusi iturire iminota Gilbert yakinye ubititirire match 5 0 b 0 assist afite mamadeshe urakoze she hari ikintu kisobanutse afite amadeshe technique menshi amwe yo mu minota barura yifite ushobora no kwirukankana ushobora no gucenga umuntu ariko decision yanyu mufashe yego akaba ariho bikugorera ariko impamvu mbivuze shehe ntago nyobewe ko ruboneka hari na Ramadhan niba hari ahantu hari abakinnyi bakomeye apeli ifite niyo myanya itatu Dawuda Ramin Ba Rampti mutabashutse bafitemo umwanya he urakoze no kugaruka kuri aba banyarwanda iyo sije ni nziza jari urakoze no kugaruka kuri ruboneka none kuri titirere uri titire tujye twumvikana match 5 hari match ngiye nabaze match ya Sport Club Villa uri mu mediateur ariko utakaje imipira irenga 10 muri mediane sinzi mujye mubona ruboneka imikinire trop de déchets techniques mu guperida balo cyane ukina muri ya ha beaucoup de balo donc ega umva technique manari muri football muri imisi Jarik uko bona abantu bambara gasengere babara intambwe ziterwa yego ariko les observateurs bura statistique nago zitandukana no mupira gose nago bigitandukana na abone bakubwira les duels gagnés les ballons perdus les buts marqués les assists ni en fait nicyo kintu zige bagura abantu ndabasabye ngiye nakoze zoom ndibuka ko icyo gihe ndibuka icyo gihe twahise tuna mu profito ko interview twakoze nawe ruboneka icyo kibazo personal ne kimubajije les observateurs b'umupira abantu bari mu mpira niki kuki babona utakaza umupira cyane tu kura la réponse yampaye ati nibyo nakaza imipira ngo hanyuma yaho bigenda bite
ngo ndayishakisha ndahere ikipe abakinyi bacu ni babisobanukirwa Jarik umwanya ukinamo ubyemere ubyange statistiques ziragaruka ngo nyuma arayishakisha oya buretse shehe kuki avuga ibyo byombi nibyo numukinyi uzikwambura imipira numutravayeri burya mu kibuga rakora numutravayeri ariko hari impamvu no muri equipe nationale namaze kubibona bimugora kuba yakunjira yes. Kubera iki voilà ruboneka afata baro agatinda gufata disi ntago yihutisha umukino abenshi bavuga ngo arazenguruka arazenguruka noneho uko kuzenguruka buryo urimo gukina n'umwa adversaire abari makwiga so kuko hari igihe ufata baro agahita avuga ati ubwo afashe baro ari hano ntago ari bukine biri simple ngahitereza CD kuri hano agiye kuzenguruka wajya kujya kugira gutya barakahita yikuraho muyandi magambo arakora byinshi bidakeneye arasomeka kumusoma biroroshye mu mukino uko umukino ugenda utere mu mupira wa kino gihe ugiye kuzenguruka position ya defense bayamaze kwibanze kuja pre uyo yagwa urugero rwa Ramte Jarike iriya baro yabonye uratekereza byamufashe amasegonda angahe kudesida gufrapa no gupasa isegonda ntishika so rero abo bakinyi babiri urakoze kubagarukaho fiti impungenge ko nabasore bahamagawe mu ikipe y'igihugu abasore bamaze iminsi muri APR abasore baba batitire ariko uko ugenda statistique zinyina zimanuka kandi ubona ko hajemwe n'abandi rega mujye mubwi nakubwiye njya gutangira inosije navuze ngo hari ibyo Desire ajya avuga nanjye naje gusanga ari byo birashoboka ko ushobora gukora iyo commentaire w'inshuti n'umukinnyi ku giti cye umwathlete niyishimye ariko burya ku rundi ruhande ni no kumufasha kuko ntabwo uri kumubeshya Jewe ni mukuri ikipe ya APR ni ibintu bitoroshye kujya ku isoko guhaha imyenda myiza kujya ku isoko kugura ibintu abantu bakaza bati wahashye neza hari giuhaha ibintu kabihaha biguhenze wazangana abantu babone ko nico kintu gihenze kuko si cyiza kandi cyaguhenze cyane kuba trete ni ikibazo gikomeye uragenda ukagura abakinnyi bahagera bikanga n'amakipe akomeye biranga Urugero rwa Eden Hazard urumva ubu turimo turavuga ngo Carafiori muri Arsenal ba Kivioro nuko byanze nuko wa mu Portugal wundi ni Tavares ninde byaranze babonye ku rwego atari urwa Arsenal basambiro konga byaranze amakipe akomeye bafite ama equipe manini ya scouting agura abakinnyi bahagera bamwe bikanga so kuri izi kipe rero kuzana abakinnyi byibuze twanabareba commentaire turi gukora turi kubona ikipe ya APR yatsinzwe finale ya Sekafa ariko niyo kipe ari nziza mu kibuga mu mukinire mu mikinire niyo ari nziza tukababaye marere ibiti by'izamu bibiri igiti kizamuye gusitire cadre ndanabyemera trois fois ntago ari igitega ariko nuko ikipe biri gukina agiraga muri surface de réparation ababene wacu rongiye maze kubibona ko bano banyamahanga urwego rwabari rwiza she nuze kumbwira ngo ruboneka n'itere muri APR Chebenzi te murape partitire kuko batari bahari. Eh akazi kariyo. Niba rero abo ngabo baje baracyari batitireri. Impression dukuye muri Sekafa Kagame Cup. Nakubeshye. Mu banyarwanda nabonye bafite imyanya ni batatu. Claude afite umwanya we. Irayira chance nta wundi muri football kumunyamahanga bazanye. Gilbert afite umwanya kandi bo bandi baranayimerita. Kremanaga afite umwanya nuwazana Suane nuwazana wa wundi Umar Nienge ngo babaye beza muri Senegal babiri Krema yabakinana. Ya tuvuga ko bose nabo gukinana na Krema umwe mu ba defenseri beza nonaha bari kuzamuka ku mugabane wa Afrika. Yewe nabonye ni hajya gukina n'imbere. Krema APR ni yifashwe ku gitike cya mbere na club ikamufasha. Krema ntaga ari umukinnyi tuzavuga ngo arava mu Rwanda ajya muri Mamelodi ava mu Rwanda ajya muri Arahiri n'umukinnyi uzava mu Rwanda ajya muri Premier Division y'Uburayi. Ni yifasha na ubwe na club ikamufasha akabona video. Kandi kindi cya kabiri agomba no kubitekereza akavuga ngo icyubahiro cyose nkugomba Manzi nkugomba Ange na rwatubyaye. Ndaza muri equipe nationale mu kwezi kwa 9 ngomba kwereka umutoza ko ndi umukinnyi ugomba kubanzamo. Abandi bakinnyi baraza nimukanye mutekereza abo gusa. Ndaza kubereka undi mwana mukanya nabonye kina muri Fulham. Krema wa muhacare w'umunyarwanda. Krema wa muhacare nje imwe yoroshye kumva. Na Claude Amemta imwe yo nyine. Ni byiza ko ari Claude ari na Krema muri APR y'abanyamahanga inuvo modele. Iyi sezo yose iba complete. Iyi niyo nouveau modèle. Numbwira sezo pass. Iyi ngiyi. Iyi niyo nouveau modèle. Iyi nouveau modèle wa mugani. Yeah, waze kabisa. En tout cas,
nyine nifuza kubabona saison complete icyo bagiye gukora mu bako equipe be mu adversaire bafite Simba dejo bundi bafite Sidiu Azamu bafite iyi saison yose iri complete ufata niyo gipimo niyo mpamvu vuga ngo kuri Claude ngiye commentaire nakoze nimwe umubiri we tugira amahirwe na wagira amahirwe umukundiri kuko numukinyi nawe shehe fiche ye y'ubuzima bwe ntabwo ari nziza mu myaka itatu namaze mu ikipe ya APR agize amahirwe ubuzima bwe bukaba ari buzima ntagira zo by'imvune Claude numukinyi wabafasha Clément na Gilbert nagira umuntu ku giti cyanjye ushuka abandi banyarwanda barimo hano ba Yunusu ba Bosco ba Ramazani ba Gilbert ba Muzungu nibakore abo batanu n'abasimbura beza y'abandi baje gusaba koze individu nakubwiye shehe nibakore hari ukuno wa muvandimwe umwe wahinduye wagiye muri PR yitwa Regis abavuga ashyira gutya kaboko bashyire hagatuze individuelle nyinshi urabyumva individuelle nyinshi individuelle par exemple iyo mvuze bakore sidiki babicuti nuri ya mutoza wa umufana wa PR atubwiye ngafite nimero za Cristiano iyo mvuze abakoresha iyo mvuze individuelle ndatanga urugero nko kumukinyi nibize Ramadan impression yange nabonye numukinyi yabonye mutitire 5 match sibyo me lo probleme ndi kuri statistique kumibare nibize Ramadan Diwele yose ahuye n'umukinyi Jarik. Yerezwa ko iyo umuntu ari ku kibuga arabara. Jarik iyo umukinyi ahura n'umu adversaire buri munsi akagwa hasi, akagwa hasi. Fiziki maburya icyo bitareje. Ure ure rafiki yako ure umwasenganaka. Fitness coach. Uyu mushuti wa Kinobi. Yego. Yego. Ako ngo yagwaye nimero. Ufite nimero ye? Oya yambwiye ngo imenye ngo ni $200 kuyireba. Oya nimero nimero ye ya coach Japan ya Kinubi. Yarashaka ya Kinubi ngiye. Oya iyo uri amutoza niba yifite uri amusengana. Uyihe Ramadan, uyihe Ruboneka, uyihe umuntu witwa Gilbert na Muzungu. Ikintu namubwiye Ramadan, Ramadan uri umukinyi, Ramadan ni umukinyi intelligent gusobanukirwa loger cyane. Arabizi Ramadan. Cyane. Ramadan ni umukinyi mwiza ushobora kumenya loger, afite ni shot ryiza. Yego. Ariko namubwiye Ramadan niba diwere eshatu muri eshatu ubura n'umukinyi ukagwa hasi n'umukinyi ugwa hasi kenshi le jambe dapuye maguru yawe urasaba ariko urabibona no kumafoto cyane ikindi indikari urasaba kujya hari urubavi wanyu ukiruka ku mucanga cyane indikari biragoye muri football irubavu naso ntasubireyo kuko biretse birasaba muri football irubavu singombwa kuko we yakuriye ku mucanga biri no mu bintu bituma technique nuzo ni wigeze kubisobanura Desire abakinyi bavuka hafi ya za beach urumva usanga technique makubera gukora n'imyitozo mu mucanga burya baba bari for sana wele ricyo ntago kibuze numwe mu bakinyi beza nanakunze na adaptation yo mukinyo ku mande baje gushyiramo umukinyo mu mediateur defensive offensive azubwenge bwo gushyira afite nakiriya mupira nkunda akiriya mupira ariko fizikuma ntago ari akini nazegere nkaba ba Serish ubu ni umutoza yarambiye ati amakipe hano rimwe na rimwe hari giye reba ibyo baguha ukarebe amasaha atakaje ushyira mu deal nyinshi mu mutwe Serge numutoza wabyiza arabiminuza mu Budage urabyumva yambiye kana afite gahunda yo kuba yashyiraho ubwo we ni shuri rye akanafasha n'abatrete n'abantu ku giti cyabo kuruta uko rimwe na rimwe ushobora kubona nka ekipe iguha amafaranga ishaka kuguha ukabona nyine nibishobora guhura nuko nyine umuntu atabizi biramukeneye ko agenda Sidike agakora icyo she yavugaga akagira imbaraga nyuma yabari ya batatu ni inshuti ya Clément cyane Clément ari improvise physique uyu muhungu nawe afite umwanya mu ikipe ya APR ariko ikintu giteye impungenge rero mukanya ari umuntu mbonye utwandikiye hano uvuze ngo akoze liste yabanzo utanga ashyiramo aba ba Muzungu ba Yunusu n'abandi ati muri 18 azajya bagaragara proposi hano niba basimbura icyo Rwanda Premier League yifuza n'umunani mu kibuga na 12 muri 20. Sicyo Rwanda Premier League yifuza. Ni ukuvuga ngo kuri fed match nikiri kwifuza. Ni ukuvuga ngo mu bakinnyi 15, 16 bashobora gukina umukino. Ni 16 kuko basimbura ni 5. Birashoboka ko abanyamahanga baba 12 mu makipe akomeye nk'ayo. Siko muri iki kipe ikoresha abasimbura bose 15. Bivuga ngo umwanya w'abanyarwanda mu kibuga ushobora kuba batatu. Ariko numvishe ko Football Association inamba gose ni technique
Inamiri uyu munsi. Inama y'iki? Ya Eskom. Noya. Inama ya Eskom yarayibaye kandi ntago yari mu ngingo zo kwigwaho. Eskom yarayibaye. Eskom icyo yigagaho yigaga kuri revision budgétaire. Ah okay. Yari n'ingingo imwe. Okay. Yigaga kuri revision budgétaire. Ariko iki ngiki umuntu nabajijeho muri Eskom yambwiye ko bamaze kumenya ko club zamaze kwandikira secrétaire général ya Ferwafa bivuga ko eje jobundi hari gihaba indi Eskom yakwiga kuri cyo ngicyo cyo kuzamura umubare w'abanyamahanga cyakugumisha uko banganaga gusa icyumvirizo cyawe kikavuga ko bashora kuba barindwi 10 mu kibuga barindwi kuri field match bakaba 10 yego difference ntabwo ari nini ntabwo difference ari nini barindwi kuri field match bakaba 10 abo ngabo aba babanjijemo ari barindwi bagasimburwa n'abandi banyamahanga batatu bivuga ngo nabwo mu kibuga kuri match ashobora gukina abakinnyi 16 birashoboka ko abakinnyi 10 bose baba ari abanyamahanga nibiramuka icyo Rwanda Premier League board yasabye cyangwa 10 mu kibuga niyo shaka kumenya barindwi mu kibuga na batatu babasimbura nicyo numvishije gishoboka aho kuba umunani 12 se urumva atari benshi nabo atiyongere nabo urumva ni benshi rero kuri no kipe ya mbere dufite hano mu Rwanda ikomeye no kubera mikoro APRFC abanyarwanda barimo birabasaba gukora cyane ariko abakina mu kibuga hagati oya kuko aba bakinyi bava hanze siko bose bakina mu kibuga foko n'abanyarwanda bazaza basimbura kujya kuri urwo rwego yuko ashobora no kubona n'umwanya ku rwego yasimbura biramusaba iki fofete icyo bimusaba kiri très important hari kuba wakora izo individuel hari kuba wakora imyitozo umutoza yaguhaye hari kumvira n'umutoza kumvira ariko jaji le plus important buryo umukinyi wese iyibonye haje umushya Désiré ukabona umushya urwego azanye wenda rudakurusha niba ushaka gutera imbere wimugiraho ikibazo umushya mwigireho wimugiraho ikibazo s'il te plaît uwo umushya wimugiraho ikibazo kubujugira n'ubwoba tinonoko haje abanga batuzongera gukina no imagine icyo kina ariko nonoko haje Désiré nzongera kujya mu kibuga iyo maze gutekereza iyo esprit ko haje Désiré nzongera kujya mu kibuga oje ari kenzongera kujya mu kibuga buryo watsinzwe mataruma cyo Real Madrid ataba bana mu bareko banze bicare bige buriya ikintu cyambere ugomba gukora ikintu cyambere ugomba gukora kwicara ngo mufatira ikintu cyambere ugomba gukora ahubwo ibonye urwego ari rwiza ugira courage kureba ibyo yakoraga ibyo ni mwakora wotakoraga ukiga yego niyo mpamvu bicare bige apana kugira ngo apana ngo Dawuda yaje uri Fred Ward n'usunzoje gukina no rewe uburyo Dawuda sohora umupira wiyi kuko uri kuri bande tushe uri ejo kuko ejo nejo bundi n'ujya mu kibuga umukinyi ashobora kugira ikibazo umutoza akaguhamagara icyo ravugaga ntaga bakinyi none yaguhamagara ugaprofita ariko biratangaje mantaruma abakinyi acho abanyarwanda turaziranye mantaruma turaziranye hari nawo uganira nabo kakubiye ati none ubanza ntazongera gukina no esprit nagariyo ikindi une équipe c'est pas l'individu ine equipe ni mwese uko mutera imbere nawe ni kutera imbere erega buri waruze neza ko yiri kuri bande tushe twumvikana utarakinye sezo ariko warajyaga kuri bench equipe ikaba champion equipe igera mu matsinika jya hehe iyo nawe ni save equipe nari ndimo ni iyo uvuye muri iyo club usha no kujya mu yindi l'esprit d'équipe ni kintu gihambaye ari kintu abantu bategeza gutahura iyo utagira uwo muhangana ntabwo ushaka gutera imbere donc ufise umuntu mwiza muri kumwe muri ko muragwanira ikibanza ukora misi yose kandi kugira umurengane wabaye wa kabiri mu ishuri mu gice cya kabiri ugaruka uvuga ati ugera imbere yanjye ntegeza kumukura yego n'umukinyi rero ateza kukora uko nyene namba bona mu kibuga hari umuntu amutanga mu kibuga ariko akaronka umwanya bukebuke uwo muntu nakore bimwe bikomeye cyane ariko ari kishishe havuze muri kino gihe taktike mu mpira ni kintu gikonta cyane iyo taktike bayigishwa nande n'abatoza umutoza nakora iki kintu kabiri gatatu ntugisubiremo uko yakikweretse umenye ko mutandukanye na n'umutoza wagira amadetaye nabwo n'urugero Darkonovic mu myitozo iyo ukoze ibyo mutumvikanye ahita guhikena cyo gukora pompage uja hanze kubera ivyiwe uba wavyishye ni kwa kundi ugenda ugatakaza balo ugasanga aho witakarije ni contre-attaque direct ni gitego ivyo bintu byo bari kwigisha umutoza umutoza ariko yavyigisha abakinyi iyo batabisubiramo ngo basubire mu niwe kabiri gatatu babishobore umukinyi aramwe karta
kandi iyo bisubiramo neza ari umukinyo usanga akompli na tactique atari numuhanga kandi abatoza bakabakunda ariko akana ko nagashyara bidizire so birumvikana ariko n'injoro nabonye mukinyo